Ndabasuje kandi baye kaze kuri Rwanda Update Info amahoro y'Imana kumeze kwa namwe bitewe n'iki gisima mu gihe mutwumviramo tugarutse n'amakuru ari kugenda avuga mu bitangazamakuru hano ku isi muri Afrika ndetse n'andi hantu habajya hatandukanye ko twibanda muri diplomasi ndetse na za politiki. Mu by'ukuri ndagira ngo munyemerere tugaruka hano mu Rwanda iwacu ngira ngo ni inama yabaye ihuje abaministiri igahuza na His Excellency Paul Kagame biga ku mibereho myiza y'abaturage n'abaturarwanda bose mu rusange. Ndagira ngo mu by'ukuri munyemerere turebere hamwe mu bintu byagiye bigaruka muri inama ndetse n'ibyo babashe kuba baganiraho. Nababwira ko mu by'ukuri muri inama hafatimo umwanzuro yuko amafaranga ya mituweli agiye kuba yagabanuka akava ku mafaranga 2020 arasanzwe ariho akagenda ku 2015. Murumva ko ni ibintu byiza cyane bizafasha abanyarwanda mu by'ukuri, nyuma yuko abaturage bagiye bagaragaza ikibazo cy'uko amafaranga ya mituweli yabaye umurengera akaba amafaranga menshi cyane, aho bagiye bagaragaza ko mu by'ukuri amafaranga ya mituweli yabaye menshi cyane ndetse no kubona amafaranga yo kuba bakishyura biri kugenda bibagora, aho bamwe mu baturage bagenda bagaragaza ko batazishyura amafaranga ya mituweli bitewe n'uko bagiye babura ubushobozi bwo kuba bakishyura amafaranga, kuko ubona ko amafaranga ya mituweli avuye ku 2030 akagera ku 2020 ubona ko biri kugenda bibagora. Ndetse bavuga n'abaturage bagenda bagaragaza ko batazishyura amafaranga nibadasubiza amafaranga ya mituweli ku 2030. Ibyo byose mu by'ukuri ibintu byagiye bivugirwa muri iyi nama ndetse bibona ko bigiye biteje ikibazo cyangwa se n'impagarara hano mu Rwanda. Ukabona ko mu by'ukuri leta yari mpamvu yafashe iyi gahunda yo kuba yagabanya amafaranga ya mituweli ikakora ku 2020 ikajyana ku 2015 kugira ngo byibuze bijye bibasha kuba byafasha aba bantu bari mu cyiciro cy'u 2015. Ibyo byose mu by'ukuri ni ibintu bimuze kuba mwasobanukirwa. Ndetse muri iyi video ndaza kubabwira ko mu by'ukuri amafaranga hano cyangwa se ku itangazo rya NESA baganiraho byinshi cyane muri NESA. Bavuga ko haje ubundi buryo bwo kuba bakishyura amafaranga ya school fees cyangwa se amafaranga ya minerivare bitabagoye ugereranyije n'uburyo bwari busanzwe uburyo bwo kwishyura amafaranga ya minerivare ku banyebyeyi cyangwa se ku banyeshuri. Ukabona ko mu by'ukuri ababyeyi bagiye bagaragaza ko kwishyura amafaranga y'ishuri bigenda bibagora cyangwa se bibabangamira bitewe n'uko ahantu batuye cyangwa se ahantu baba nta banki zihaba kugira ngo babashe kuba bakishyura amafaranga. Mu by'ukuri nuko iyi gahunda izafasha abantu bishyura amafaranga bitabagoye kuba bagenda kuri banki gufata gutenda imirongo kugira ngo babashe kuba bakishyura amafaranga y'ishuri, ahubwo nuko uzajya uyishyura uri kuri telefoni yawe ukanze akanyenyeri. Mu by'ukuri ibyo byose ni ibintu bivuze kuba mwasobanukirwa kandi n'ibintu byabashe kuba byavugirwa muri iyi nama yahuje abaministiri igahuza na His Excellency Paul Kagame biga ku mibereho myiza y'abaturage n'abaturarwanda bose mu rusange. Ndagira ngo mu by'ukuri munyemerere babwire zimwe mu ngingo z'ingenzi ribuze kuranga aya makuru yacu kugira ngo babashe gusobanukirwa byinshi cyane ndetse n'ibyemezo byabashe kuba byafatirwa muri iyi nama yabaye ihuje nyine abayobozi hano mu Rwanda. Mu by'ukuri navuga ko ingingo ya mbere tuze kuganira tuza kuganira yuko amafaranga ya mituweli agiye kuba yagabanuka agakurwa ku 2020 akajyanwa ku 2015. Murumva ni ibintu byiza cyane bizafasha abanyarwanda mu by'umwihariko. Iyo niyo ngingo ya mbere tuze kuganira. Mu ngingo ya kabiri tuza kuganira yuko ku itangazo rya NESA aho NESA imaze gutangaza uburyo bushyashya bwo kwishyura amafaranga ya minerivare bitakugoye wibereye iwawe mu rugo ukanze akanyenyeri cyangwa se ukoresheje uburyo bwa telefone nawe ukabasha kuba wakishyura amafaranga y'ishuri ku kigo bikaba byabageraho ko wishyuye amafaranga y'ishuri. Mu by'ukuri nizo ngingo ebyiri tuze kuganiraho ndetse muraza gusobanukirwa byinshi cyane n'ibyabashe kuba byavugirwa muri iyi nama. Ariko mu by'ukuri ndagira ngo munyemerere dusesengure amakuru yacu, ariko nanone mbere yuko dusesengura aya makuru, niba uri kubona urugamba rugeze kuri channel yacu ya Rwanda Update Info kandi subscribe ndetse ufungure inzogera kugira ngo video nk'izi ngizi n'amakuru nk'anga meza leta bagiye itangaza nawe ujye ubasha kuyabona mu bambere. By'umwihariko niba iyi video wayikunze kura like ndetse utere comment kuko ibitekerezo byanyu bikenewe kuko bifasha society nyarwanda nyamwinshi kwikura mu bukene. By'umwihariko reka tugende ku ngingo yacu ya mbere twavuze tubize kuganiraho n'ingingo yuko leta igiye kuba yagabanya amafaranga ya mituweli ikakura ku 2020 akagenda ku 2015. Murumva ni ibintu byiza cyane bizafasha abaturage n'abanyarwanda bose muri rusange, kuko byagiye bigaragara ko abaturage bamwe namwe bagiye babura ubushobozi bwo kuba bakishyura amafaranga ya mituweli y'u 2020 cyangwa se n'andi mafaranga bagiye babashiraho. Ukabona ko biri kugenda bibangamira abanyarwanda n'abaturarwanda bose muri rusange. Ari impamvu rero iyi nama yabayeho kugira barebe ko bafata ingamba nshyashya kugira ngo bagabanye aya mafaranga ya mituweli yabaye umurengero. Mu by'ukuri iyo urebye amafaranga ya mituweli ubona ko yabaye ikibazo cyane cyane ku baturage cyangwa se ku banyarwanda. Ubona ko amafaranga ari kugenda abagora cyane cyane ugereranyije nuko abaturage kubona aya mafaranga mu 2020 cyangwa se n'andi mafaranga bitewe n'ikiciro bagiye bagushiramo. Ubona ko ni amafaranga menshi cyane ndetse nababwira ko abari bamwe mu baturage kuri ubu bari kwanga gutanga amafaranga ya mituweli bitewe nuko aya mafaranga ari menshi cyane. Se bavuga ko bazishyura mituweli bite ari uko aya mafaranga ya mituweli basubije ku mafaranga arasanzwe ariho 2030. Kuri ubu rero ubona ko abaturage bona ko ntago bishimiye iyi gahunda ya serivisi ya mituweli yazabashije kuba yazamuka. Kuri ubu rero nuko biri kugenda bigaragara ko abaturage bamwe namwe banze kuba bakishyura amafaranga, kandi mu by'ukuri igihe cyo kuba bakishyura mituweli kuri ubu kikaba kigenda kiringamiza, kandi mu by'ukuri ukabona ko amafaranga cyangwa se n'igihe cyo kuba bakishyura mituweli ari iki ngiki. Ariko ukabona ko abaturage ntago barabyumva neza cyangwa se ntago barasobanukirwa iyi gahunda yo kuba bakishyura mituweli. Kuri ubu rero mpamvu leta yashizeho iyi gahunda y'uko amafaranga agomba kuba yagabanuka byibuze kava ku 2020 akagenda ku 2015 kujya byibuze bibashe kuba byafasha iki cyiciro cy'abantu bari mu 2020. Ndetse nababwira ko mu by'ukuri iki cyiciro cy'u 2020 bavuze ko isagendamo abantu bafite uko babayo cyangwa se abantu bakorera mu nzego za leta. Ariko nanone nuko hari bamwe mu bahinzi bagiye bisanga muri kino cyiciro cy'u 2020. Ari nabyo ubona ko bihangayikisha abaturage. Ese abaturage bakakomeza kugenda bibaza ese ni gute umuntu ari umukarani cyangwa se umuntu ni gute ari umuhinzi ariko ugasanga yisanze mu cyiciro cy'u 2020, kandi mu by'ukuri n'abandi bantu bagiye wisanga mu 2008 kandi ukora mu nzego za leta. Kandi mu by'ukuri ukabona ko leta yatangaje ko abaturage abantu bazajya bishyura amafaranga mu 2020 ari abaturage bazajya bafite uko babayo ari gitifu cyangwa se meya n'abandi bantu bagiye bakora mu nzego
za leta, ariko ukabona ko mu by'ukuri abaturage bagiye bashyiraho amafaranga 20,000 kandi ubona ko nta kintu akora, nta kazi afite kamuheba byibuze ku buryo wajya ubona ko yajya abona ayo mafaranga 20,000, kandi koko ugasanga umuturage afite azashyura 20,000 kandi afite famiye y'abantu 8, nta kintu akora, nta n'akazi afite karenze ku buryo kajya kamuha amafaranga byose, akabona n'uburyo yakishyura amafaranga 20,000, ukabona ko ari kugenda biteza ikibazo n'impagarano mu Rwanda ku bijyanye n'amafaranga ya mituweli. Mu by'ukuri ubona ko abaturage ntabwo bishimiye nyine iyi gahunda ya serivisi y'amafaranga ya mituweli. Nababwira ko mu by'ukuri mu ngingo ya mbere ari ibyo ngibyo twari tubafite, kandi nababwira ko mu by'ukuri ari ibyo bintu byabashije kuba byavugirwa muri iyi nama ndetse ku bijyanye na mituweli, yuko ayo mafaranga y'ina mituweli agiye kuba yagabanuka byibuze akava ku 20,000 akagenda ku 15,000 kugira ngo bibashe kuba byafasha abantu bisanze mu cyiciro cy'ibihumbi 20. Ndetse mwemerere tugende ku ngingo yacu ya kabiri twavuze tuze kuganira n'ingingo y'itangazo rya NESA. Mu by'ukuri aho NESA yashizeho ubundi buryo bushyashya bwo kwishyura amafaranga ya minerivare bitabagoye ugereranyije n'ukuntu byari bisanzwe biriho, aho wajya kugenda kwishyura amafaranga kuri banki cyangwa se ugasanga abana bari kujyana amafaranga mu ntoki. Ariko kuri ubu nuko mu by'ukuri haje ubundi buryo bushyashya, aho umwana w'umunyeshuri azajya bafite kode ye imuranga itandukanye n'iyundi munyeshuri. Iyo kode rero niyo umwana cyangwa se niyo umubyeyi azajya akoresha yifashisha yishyura ayo mafaranga ya minerivare, utabashije kuba wava mu rugo iwawe ngo ugende kuri banki cyangwa se ugende n'ahandi hantu, oya ahubwo ugakanda akanyenyeri nyine ukishyura ayo mafaranga, ugashyiramo kode y'umwana wawe, amazina yombi rabiri ndetse n'ikigo yigaho, none bagahita bakwereka message yo muri telefone yo kubishyuye amafaranga wenda nimba wishyuye ibihumbi nka 70, bagahita bakwereka ko wishyuye ibihumbi 70 ku mazina y'umwana wawe ndetse n'ikigo yigaho, bagahita babikwereka muri telefone yawe kugira ngo byibuze bibone ko nyine ibi gahunda yajeho kugira ngo ifashe ababyeyi ndetse ifashe n'ikigo kujya babona amafaranga kugiye, kuko byagiye bigaragara ko hari abana cyangwa se abanyeshuri bagenda bakoresha amafaranga mu buryo butemewe, ugasanga mu byamuhaye amafaranga ngo abashe kuba yajya kwishyura amafaranga, ariko nanone ugasanga ntabwo icyo agiye kuyakoresha, ugasanga agiye kuyakoresha mu bindi bintu bigiye bitandukanye muri activities ze, ahubwo ugasanga ntabwo yishyuye amafaranga. Ndetse ukabona ko mu minsi mike wasanze ugasanga umwana ntabwo yabashije kuba yakishyura ya mafaranga. Niyo mpamvu rero leta yashyizeho iyi gahunda kugira ngo byibuze umubyeyi ajye abasha kuyishyurira ayo mafaranga kuri telefone, adahaye wa mwana we ngo amafaranga yajyane mu ntoki, abashe kuba yanagera no mu bindi bintu bigiye bitandukanye. Murumva ko mu by'ukuri iyo gahunda izafasha ababyeyi ndetse igafasha abanyeshuri ndetse n'ikigo kuba babya babona amafaranga ku gihe kandi bitabagoye, aho ababyeyi bagiye bagaragaza ikibazo y'uko nyine hari ahantu mu turere tumwe tugiye dutandukanye ugasanga nta banki zihari zo kuba wagenda kwishyura ayo mafaranga byibuze umwana abashe kuba yajyana brodero ku ishuri. Mu by'ukuri iyo gahunda rero ikaba izafasha ababyeyi kujya bishyura ku gihe bakanze ku kanyenyeri bitabagoye no gufata ingendo kuba bagenda gufata umwanya kuri banki cyangwa se bari kuba bashyura. Murumva ko ni ibintu bizafasha ababyeyi, bigafasha na societe nyarwanda n'ibigo by'umwihariko muri rusange. Bashimiye nwe twabanje kuva iyi video itangiye kugira irangiye, muri abantu b'agaciro cyane, ariko niba iyi video wayikunze kora like ndetse utere comment, kuko ibitekerezo byanyu biba bikenewe kuko bifasha societe nyarwanda nyamwinshi kwikura mu mukino. By'umwihariko angaha ni kuri Rwanda Update Info. Niba ari ubwa mbere ugezeho kanda subscribe ndetse ufungure inzogera kugira ngo video nk'izi ngizi n'amakuru nk'anga ameza nawe ujye ubasha kuyabona mu bambere, kandi amatangazo leta ibagiye itangaza nawe ujye ubasha kuyabona mu bambere, akugereho mu bambere. Angaha ni kuri Rwanda Update Info. Iri ryari itangazo leta y'u Rwanda yitangaje rira buri munyarwanda wese uri hagati mu gihugu ndetse uri hanze y'u Rwanda, by'umwihariko nyine kuko amafaranga ya mituweli agiye kuba yagabanuka akava ku mafaranga 20,000 yasanzwe yayo akagenda ku 15,000 kugira ngo bifashe abanyarwanda ndetse n'abantu bose bisanze mu cyiciro cy'ibihumbi 20 kuba bakishyura mituweli bitabagoye, ndetse abaturage bakakomeza kugenda bagaragaza ko mu by'ukuri amafaranga ya mituweli natabasha kuba yagabanuka ngo asubire ku mafaranga 3,000 yari asanzwe ariho, abaturage batazashyura amafaranga ya mituweli. Ubona ko abaturage nta n'umuntu n'umwe urabasha kuba yakishyura amafaranga ya mituweli, kandi ko ibyiciro bamaze kubitanga ndetse n'amafaranga buri rugo ruzajya rugenda rwishyura bikaba byaramaze kujyanze, ariko nanone ukabona ko nta muturage n'umwe urafugana muri serivisi yo kuba bakishyura amafaranga ya mituweli. Ukabona ko ni ikibazo kiri kugenda gihangayikisha leta, ndetse ukabona ko ni ikibazo kigenda gikomereza abaturage Rwanda bose muri rusange. Ndabashimiye cyane. Ngaha ni kuri Rwanda Update Info.